Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ku muntu utuye ahantu bakunda kunyanyagiza nk'ibintu imbere y'umuryango bakagutega, wabyuka ukabirenga ugasanga bitangiriye aho ngaho, utangirana n'ibibazo by'uburwayi, cyangwa se hari abantu barara bahamagara abandi nijoro bababuza amahoro. Fata umweyo uwushyira imbere w'umuryango, uwushinga imbere w'umuryango uko nguko uwumeze. Binagushobokeye uwushyire kuri buri cyumba. Ni ibintu bitagoye, ni ibintu ugomba kwikorera. Nta wundi muntu uri buzemo ngo uvuge ngo ndajya mu kwinginga, no. Kandi usenge, twige gusenga rya sengesho ribuza amahoro abanzi. Hahandi umwanzi azamura ari kugira ibyo agutongeraho, imbaraga ze zikabura neza neza kubera isengesho. Uyu mweyo nurangiza mu gitondo byose ukureho, ubike ujye uwukoresha nta kibazo, ariko uraze imbere y'umuryango. Ntago babikora ngo bikunde, niyo baje kubinyanyagiza biburizwamo. Kandi niyaje agasanga uhahagaze, we akaba yawegamisha cyangwa yakora ikindi, ntago bivamo, uba wamutanze. Mwakoze kubana nanjye, Imana ibarinde.